Abavandimwe badusangire ni Costa hangaha. Uyu munsi nashaka kubaganiriza ku bintu bigendana ni ingano cyangwa urugero rw'umubiri ugereranije n'ubuzima. Murabizi neza yuko ari ukuntu ureba umuntu cyangwa ugasanga bakubwira ngo ko wabyibushye cyane cyangwa ngo ko wananutse cyane, ariko ibyo byose akenshi tubirebesha amaso ariko tudafite urugero rwabyo. Niyo mpamvu nashaka kubabwira ikintu cyitwa body mass index. Ni urugero rw'umubiri rukoreshwa kugira ngo ubashe kumenya uburyo ese ukuntu ungana biragendana gute n'ubuzima bwanjye cyangwa birabangamira gute ubuzima bwanjye. Kuko murabizi neza yuko ko unanutse cyane ni bibi cyangwa kubyibuha cyane ni bibi nuko bakunda kuvuga, ariko si bibi nyabibi, ahubwo yari imvugo ikunda gukoresha bishobora kuba umuyoboro. Kunanuka cyane cyangwa kubyibuha cyane bitagendana n'umubiri wawe bishobora kuba umuyoboro w'izindi ndwara. Ariko ubimenya gute se ko unanutse cyane cyangwa ubyibushye cyane? Nibyo ngibyo nashaka kubaganirira aha ngaha. Reka dukurikire kuko ni uburyo bwiza ushobora kubimenya. Adukurikire. Rero kumenya ingano y'umubiri ni byiza cyane. Abashakashatsi benshi bakoze bakanahurira kuri formule yitwa BMI. BMI ni body mass index. Iyo ngiyo niyo ifasha kumenya body n'umubiri, hanyuma rero mass ikigize umubiri, kungana index n'urugero. None kumenya magaze ni byiza kandi ni ibintu ushobora kwikorera wenyine kuri telefone yawe na calculateur ukirebera. None ingero iyo uri munsi ya 18 n'ibice bitanu, icyo gihe bavuga yuko ufite kunanuka gukabije. Ariko waba uri hagati y'urugero 18 n'ibice bitanu na 24 n'ibice 9, icyo gihe uba ufite umubiri uri ku rungano rwiza. Ndaza kubereka urugero. Hanyuma rero ubundi ikindi kintu babonye, iyo ukoze umubare wawe ugasanga uhagaze hagati ya 25 na 29 n'ibice 9, icyo gihe utangiye kubona ibiro bitari byiza. Hanyuma rero hagati iyo ukoze umubare, ndaza kubereka ingero zifatika, uri hagati ya 30 na 34 n'ibice 9, icyo gihe uri obese. Hanyuma rero hakurikiyeho uri hagati ya 35 na 39 n'ibice 9, ubu ufite obesite cyangwa ubunini bukabije cyane. 40 kuzamura namwe murabyumva biba ari bibi cyane. Hari formule rero ikoreshwa ya BMI ihuriwe n'abashakashatsi benshi ndetse n'umuryango wabibumbye ushinzwe ubuzima OMS nawo urabyemera. Niyo ngiyo ufata ibiro byawe ukagabanya n'uburebure bwawe bukubye kabiri. Apana gukubana kabiri, bukubye kabiri. Icyo gihe biragufasha kumenya kuko kugira ibiro bikeya cyane si byiza, no kugira ibiro byinshi cyane si byiza. Urugero rwiza n'ururiya ruri hagati ya 18 n'ibice 5 na 24 n'ibice 9. Tuvuge ko ufite ibiro 70 ukagira na metero imwe na santimetero 80. Uri bufate ibiro 70 byawe ubigabanye na metero imwe ari ubwo burebure bwawe na santimetero 80 ikubye na metero imwe na santimetero 80. Icyo gihe turahita tugira 70 igabanye na 3 n'ibice 24. Igisubizo tubona n'urugero ruri hagati ya 21 na 1 n'ibice 6. Urebye rero ukagenda urugereranya kuri ya twavuze biri hagati ya 18 n'ibice 5 na 24 n'ibice 9. Urwo n'urugero rwiza. Ni rwo rugero navuga cyangwa BMI index. BMI tugomba twese kugumaho, urugero rw'umubiri tugomba guharanira kugumaho, kuko nitugomba kugira ibiro bikeya cyangwa byinshi. Ubwo rero none tuvuge kuri mugufi, ufite ibiro 70 ariko ukagira metero imwe na santimetero 60. Turakubye burebure n'uburebure bwabo nanone bukubye kabiri. None uza kubona uri mu rugero rwa 27 n'ibice 3. Icyo gihe uri hagati ya 25 na 29 n'ibice 9. Icyo gihe ibiro ntago ari ibiro byiza. Mwabibonye rero, ushobora gufata telefone yawe nawe ukabyikorera, ni ibintu byoroshye cyane. Uwiteka barinde kandi turabakunda cyane. Mukurikirane ama video turi kumwe.